Uyu munsi, leo. Kesho bikavuga ejo. Leo, uyu munsi. Kesho, ejo hazaza. Leo, kesho. Tuonane kesho, tubonane ejo. Tuonane kesho, tubonane ejo. Asante, urakoze. Asante, urakoze. Tuonane kesho, umuntu aravuga ngo tubonane kesho. Dufite asante, urakoze. Usiku mwema, ijoro ryiza. Usiku bivuga ijoro. Navuga ngo usiku bivuga ijoro. Noneho mchana, hari aho twabyanditse. Mchana twabyanditse ahangaha. Usiku, ijoro. Usiku na mchana, ijoro n'amanywa. Usiku na mchana, ijoro n'amanywa. Asubuhi ibyo nabaye ni igitondo. Usiku, ijoro. Mchana, amanywa. Usiku mwema, ijoro ryiza. Ndoto njema, ugire ibitotsi, no dreams cyangwa se inzozi, inzozi nziza. Ndoto, inzozi, ugire inzozi nziza. Ndoto njema, ni ukubwira umuntu wa mugenzi wawe ndoto njema, gire inzozi nziza. Pole urugumu ni kaze. Pole, umuntu avuga ngo mtu akiwa amefanyiwa kitu kibaya, unaweza kumwambia pole, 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 ihangane, pole. Na watu kusubiza ngo nimeshapoa. Pole, nimeshapoa. Pole, nimeshapoa. Wihanganisha umuntu ngo pole, nimeshapoa. Usingizi mwema, usingizi bivuga ibitotsi. Usingizi mwema, ibitotsi byiza. Usingizi mwema, ibitotsi byiza. Usingizi mwema. Rudia, usingizi mwema, ibitotsi byiza. Ubwo rero izi twari turiho ni indamukanyo. Hano hakaza kuagana, gusezeranaho. Kandi mu muco n'abantu cyangwa se mu muco uwo ari we wese hari indamukanyo cyangwa se greetings mu Cyongereza, uho usuhuza umuntu cyangwa se no gusezeranaho. Aya magambo rero aba ari ikaze cyangwa se aba ari ni amagambo y'ikaze, guha umuntu ikaze cyangwa se kugira gute muri sosiyete kugira ngo abantu mubane neza. Mu Giswahili rero uzumva abakoresha Igiswahili barimo kuzikoresha, nawe nturarikira kujya uzikoresha. Kuamkia watu, gusuhuza iki? Abantu. Tumia, koresha salamu hizi, izi ndamukanyo, kuamkia watu, gusuhuza iki? Abantu. Watu bivuga abantu. Na wewe nakuomba kutumia salamu hizi ambazo nimeshaandika huku, izo nanditse ahangaha. Wewe anza leo, tangira aka kanya kugira ngo uze uzikoresha. Nuhura n'umuntu mu gitondo umubwire uti habari za asubuhi, nuhura nyuma ya saa sita habari za mchana, nuja kumusezera no kwa heri, ugakomeza n'ibindi. Noneho katugende kuri msamiati. Msamiati ni amagambo masha. Ubu uzajya mbigisha cyangwa se uko niga niko ngenda ntangaho, uko twiga niko tugenda dutanga iki? Misamiati cyangwa se amagambo masha, aribyo bita vocabulary mu Cyongereza bazita vocabularies. Tugiye ku ijambo rya mbere rero. Ijambo rya mbere hano hari ijambo rivuga ngo mtoto. Mtoto, mtoto, mtoto bivuga umwana. Umwana mutoya. Mtoto wangu, umwana wanjye. Mtoto, umwana, umwana, umwana. Mama bivuga mama. Mama, mama yangu. Mama na mtoto, umwana na nyina. Mama na mtoto cyangwa se umumama n'umwana. Mama na mtoto wake, mama n'umwana we. Baba bivuga papa, ukubyara. Mama bivuga mama ukubyara. Mama yangu, mama yako, mama wawe. Baba yangu, papa wanjye. Mzee, mzee, mzee bivuga umusaza. Mzee hano hariho e ebyiri, usa nk'utinze kuko navuga ngo muzee, uraba muzee, muzee, umusaza. Muzee, umusaza. Mwananchi, mwananchi bivuga umuturage. Umuturage, umuturage cyangwa se umwenegihugu. Nchi, ijambo nchi ryonyine, kano kajambo nchi kavuga igihugu. Mwananchi ubwo ni umunyagihugu, aribyo bita citizen cyangwa se umunyagihugu. Kujifunza ni inshinga ivuga kwiga. Kujifunza Kiswahili, kwiga Igiswahili. Uvuze ngo tunajifunza Kiswahili, turi kwiga Igiswahili. Mimi na wewe, njyewe nawe cyangwa se njyewe namwe. Mimi na nyinyi, njyewe namwe. Tunajifunza Kiswahili, turi kwiga iki? Igiswahili. Tunajifunza Kiswahili leo, uyu munsi. Tunajifunza Kiswahili leo, uyu munsi. Kusema ni ukuvuga. Kuvuga, kusema, to speak, kuvuga. Kusema, kusema, kusema Kiswahili, kuvuga Igiswahili. Mimi ninasema Kiswahili leo, jewe ni kuvuga Igiswahili uyu munsi. Na wewe kuanzia leo utakuwa unasema Kiswahili. Wewe uyu munsi uraza kuvuga Igiswahili. Mimi ninasema. Kiswahili leo, ngeri kuvuga Igiswahili. Mimi nitasema Kiswahili kesho, nzavuga Igiswahili ejo hazaza. Mimi nitasema Kiswahili kesho, nzavuga Igiswahili. Mimi ninasema Kiswahili leo. Mwumvise ko kandi nzaza kubigisha ibyo bihe, ibyo tuzaza gukurikizaho ibihe byo mu Giswahili, aribyo bita nyakati za wakati. Mimi nitasema, njyewe nzavuga. Mimi ninasema, njyewe ndi kuvuga. Mimi ninasema Kiswahili leo, ndi kuvuga Igiswahili uyu munsi. Mimi nitasema Kiswahili kesho, ejo nzavuga Igiswahili. Sasa, sasa bivuga ubu ngubu, nawe ubu ngubu, ubu ngubu, ubu turiho. Sasa, sasa ubu ngubu, sasa ubu ngubu ninasema cyangwa se sasa ninajifunza Kiswahili, ubu ngubu ndi kwiga Igiswahili. Sasa ninasema Kiswahili, ubu ngubu ndi kuvuga Igiswahili, ninajifunza. Kwa kuwa, kubera ko, mimi, njyewe, ni mwananchi, ndi umunyagihugu. Kwa kuwa mimi ni mtoto, kubera ko njyewe ndi iki? Ndi umwana. N'ibindi ugakomeza ukoresha aya magambo twasomye hano. Tugiye noneho kufunza, sio kufanya. Hapa mu makosa, kufanya sio kufunza. Kufanya, kufanya ni gukora. Kufanya kazi, gukora iki? Akazi. This is why, okay. Kufanya ni ugukora. Kufanya kazi, gukora iki? Akazi. Kazi ni umurimo. Kazi like this, mimi ninafanya kazi, gukora umurimo cyangwa se gukora akazi. Kufanya, kufanya umurimo. Mgonjwa bivuga umurwayi. Mgonjwa, mimi ni mgonjwa, jewe ndi umurwayi. Mgonjwa, wewe ni mgonjwa, wowe uri umurwayi. Wewe mgonjwa, ariko ntabwo uri bumve kubwira kuko ntabwo, okay. Ubwo uri kubibwira umuntu urwaye indwara cyangwa se ufite illness cyangwa se mu mubiri we, uzanga umuntu ubwo uri iri, uzamubwira ngo wewe ni mgonjwa, wowe uri umurwayi. Mgonjwa, umurwayi. Mimi bivuga njyewe. Mimi kuko uraza babiri, mimi bivuga njyewe. Tuzaza kubireba, ariho bita nafsi za Kiswahili, nzaza kuzibereka utaha muri indi video. Ariko iyi ngiyi, hano mimi bivuga njyewe. Tuzakomeza turebe wowe, we, twebwe, mwebwe cyangwa se bo, uko babyita mu Giswahili n'uburyo babikoresha uri gukora interuro cyangwa uri gushaka kuvuga Igiswahili. Kufikiri ni ugutekereza. Kufikiri, gutekereza. Unafikiri nini? Uri gutekereza iki? Kufikiri, gutekereza. Kufikiri, gutekereza. Kufikiri, gutekereza. Kupamba, nkuko iyi TV nababwiye yitwa cyangwa se iyi channel yitwa Pamba, iyo ubundi mu Giswahili ukuyeho akajambo ku nshinga ubutegetsi, umuntu umwe, niba ari kusoma, kusema, nkuko iyo umuntu kuvuga bavuga ngo sema. Kujifunza ni ukwiga, bavuga ngo jifunze. Hari indi nshinga twanditse hano nka kufanya, kuti fanya, kora. Kufikiri, fikiri, tekereza. Kupamba, Pamba, uti taka cyangwa se boneza, Pamba lugha, lugha nubivuga ururimi, lugha. Ubwo pamba lugha, boneza cyangwa se taka ururimi. Somo bivuga isomo, uri kwiga somo la Kiswahili, isomo ry'iki? Ry'Igiswahili. Sasa, ubu ngubu, tunajifunza, turi kwiga. Kupenda, kupenda bivuga gukunda. Kupenda, gukunda. Mimi napenda somo la Kiswahili, nkunda isomo ry'Igiswahili. Nyumba, nyumba bivuga mu rugo. Nyumbani, mu rugo. Nyumba, urugo. Nyumbani, mu rugo. Soko, soko bivuga isoko. Mtu bikavuga umuntu. Mtu, mtu, umuntu. Mvulana bivuga umuhungu. Wavulana bikavuga abahungu. Watu bikavuga abantu. Mtu, watu. Mvulana, wavulana. Msichana, umukobwa. Wasichana, abakobwa. Dada, mushiki cyangwa se sister, mushiki wawe. Sister, dada cyangwa se mushiki wanjye, dada yangu. Kaka bikavuga musaza, brother, kaka, kaka. Nguo bivuga imyenda. Misamiati, amagambo mashya. Nguo bikavuga imyenda. Ng'ombe, hano ntabwo ari nga, hano tuvuga ngo ng'ombe, nguo. Kondoo, kondoo bivuga intama. Kondoo, intama. Shule bikavuga ishuri cyangwa se ikigo. Kiongozi, umuyobozi. Kiongozi bivuga kugira kuongoza, kuyobora. Simu bivuga telefone cyangwa se simu yako, telefone yawe. Nambari bikavuga imibare. Nambari, imibare, okay.